Umuturanyi wawe. Ariko ubundi urabona n'umwaka atari mwiza cyane. Uyu mwaka Turangije amahoro, nanjye mbababwira umwe munezerwe. Ariko papa, njye njya nkwikundira iyo mbonye umusaza nzirikana akangura akantu nk'aka, mba numva nishimye. Erega mwana, uri imfura yanjye. Ariko umuturanyi nawe umbona ute wowe? Arega umuturanyi ntabwo azigomba kuza mu rugo mbere y'abandi. Niwe wa mbere. Ni njye. Ujye umusomesha, reba ukuntu unywa wenyine. Kandi mwana wanjye, ntabwo Jya umubwira, jya umubwira. Ariko umwaka washize. Oya, amaboko yanjye ntaravunika, ndayarambura rwose. Nagahongora aka nagahongora. Muturanyi, banezerewe njyewe. Ngende umuturanyi. Urabona nkanjye kubera ibintu byinshi mba nifitiye, nimeye neza, nta kibazo mba mfite rega. Ariko ubundi mumbona mutege? Ubu mumbwize ukuri, ujya wumva se banshima abantu cyangwa bamvuga nabi? Ariko jya unyumvira, unyumvira, ushaka kunyumvira. Ntabwo mba nshaka ko uzangumyemo amakuru. Ijya mbere ni amakuru. Ariko ibyo mba mbabwira, oya, karorarenga. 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 Ku muhanda. Karamirika. Duhaye. Ubu ni nk'uko tamero rya ku muhungu wanjye. Jewe ngo mpaye inka, ariko reka nkubaze. Inka n'ubundi wigeze kumbwira inka, reka nkubwire, aho guha njyewe, kugira ngo njyewe nguhe inka, njyewe aho guha inka imbwa, jya ahubwo ndazinyaga. Njyewe uca ibigango, ntabwo nabwira inka njyewe. Uvuze ngo iki? Mvuze se ngo iki? Mvuze, usubiramo ibyo mvuze. Kandi ariko uyu nguyu. Ese kurakaye? Njye ndi imbwa. Ariko uzi kuganira. Njyewe ndi- Ariko uzi ko utazi kuganira wowe. Mbese mu mbwa navuze urimo? Wibonyemo se? Oya. Navuze imbwa nyinshi, urimo se? Uvuga nabi ariko. Nese navuga nabi nkagusomya ku ifunguro? Ifunguro ryo kwanga guhaho Ako se? Ko mwana we ubona Tutabeshye, njyewe mwana. tutabeshye. Wese wenda uri nturi imbwa imoka, ariko n'ubundi ungana na papa se. Waba n'imbwa. Oya. Ubona tuzi. Uri kugusomya se? Ah, wewe shari, uzi ko burya nta byawe wese urakajwe n'iki? Ongera umusomye sha. Oya. Musomye. Reka muhe yinywera, ariko nta. Oya, njye ndumva nananezerewe. Oya, Oya. kwishima sha, mujya mwishima. Zamaka akayumbo. Zani inzoga, zani iyindi, mwana wa mama, tuyiture macari. Wari umuza cyoma, wari umuza cyoma, harugase mpozigora nzamusaba inka azayiba. Azi kuririmba? Oya, wumva azi kuririmba sha? Iki gisaza ariko Reka njye ngira ibintu. Ariko Ariko ubu uretse ko mbisha no kuririmba n'iki, ni ukubera ko nabahaye n'ifunguro. Ninde se wundi ujya ubaha? Ariko rero Hariya kwa Tuyizere ntimujya bakabimba? Aribyo byiwe koko, kuki babimaze? Nihere. Ko mujye mushima sha. Nihere nishyiremo iki gihanga rega. Nzarumwa n'umutima ukeye ugwagwa, Uwiteka niwe uzazareba uko navunitse, maze ahereye kwambabarira umunezero muwisha. Turonka. Ako papa. Yarushizemo n'ukuntu ngira ibintu simbuka dapone, njye rushizemo kwisha gashizemo njyewe. Njye kuzana. Ntabwo nyanza simbuka ujye kunzanira indi hariya hirya kwanuza kwa Karora. Njyana iki? Karora arenga. Ako se? Barashyira mu kibiri. Waretse akaba ari njye unyaruka, papa, reka. Oya, uyu muturanyi ntiwazi neza cyangwa musore wanjye po nakubyaye namwe mukangurira ukavuga simbuka. Akira. Simbuka bashyire mu rundi, simbuka vuba, uzane umusaza cyangwa icyo gicupa ugiye kuzana ngo azane naje azane Akanya. akanya. Urantegeka ibyo nzana. Ah, Ariko uri yo, kugura, niwe yo. uri kugura. Papa afite Simbuka, simbuka. amafaranga. Simbuka, simbuka. Afite Ufite inyota nashiriwe. Ako se papa, wagiye wumva iby'uwo mugabo ariko? Nashiriwe, ngenda gutegeka. Yafunguye amarembo mu kanwa, arakomeza. Ngenda iso simbuka, ngenda iso simbuka, uzane njye nashiriwe, simbuka. Aha. Jya wumva ibyo so kubwira, simbuka wowe, ngenda iso, ujya wumva ibyo nkubwira kandi ntutindeyo. Ntabwo ibyo kugenda mutira bimwe by'ibisore by'ubu, wowe ujya ubona bwa bukobwa aho hirya urindagire gusa po, byo ntabwo mbikunda njyewe. Niko ko utayize urakuta ngo mbone uzi aho ngaho. Ariko ararunyimye da. Twemese gute ati? Musara amafaranga nari namushiriye. Gushaka ngo ntabwo uzi amazu yanjye nubatse, hari imirimo wa musaza nuza. Hari n'indi iri kuba mu Harimo bano ijabo bagore. rimwe irimo, harimo ijabo, harimo rwa rwa amazu, ariko hari indi irimo agasore, ntabwo ari kunyishyura agasore sura gaheruka. Niba bakitwa nimugora karaye gatashye. Karahari se? Karaha ariko. Wakabonye? Umuntu agasuhuza ntikamwikire ako. Reka nkwerekeye inzu ni izanjye zubatse vunitse, tugende. Njya kwishyuza amafaranga kuko uyu muturanyi ngomba ku reka ndi ku munsi mukuru, tugomba kurya amazi bugacya. Tujye njya kwishyuza amafaranga. Kari agasore si? Kurya amazi. Kari agasore kabano, hari amakuru waba ugafiteho? Nzi ko kava mu nzu yanjye kaba kadaheruka kunyishyura harenzeho iminsi 7. Niyo nakwihangana akangana iminsi 2, ariko iminsi 7 ni myinshi, ntabwo nabyangana. Ako akana nafashe reba ruryoshye, reka ngute kuri sitasiyo koko. Nawe ngwino tujyane kugira ngo amafaranga nayo mugurire, ariko harimo babiri bishyuye, ariko kuko nikanishyura ka gasore. Uyu uriya musore we. Oya, tugende tujye. Ese nabaye umuturanyi mwiza? Ngwino mperekeza, ndakugurira sha. Ariko nawe urabashaje iyo tugenda. Bimwe babwira wabonye wowe umushyitsi wanjye, dore hano iwanjye. Ese? Rero mba nkubwira, ubu ngeze iwanjye ngomba kumana kuvana aya mafaranga, nta mikino nganjye mafite, agomba kumuha amafaranga. Aha niwe nazubatse mvunitse, ariko sha ntarimo sha. Wowe mujyana kungana mwese muri abasore, ntiwamenya, cyangwa nawe uba ufite ukuntu unjija kandi narakubyaye. Kagiye kuza. Papa si cyo kwa kingu. Usigiragaho. Hano ni iwanjye. Komanga, komanga. Yego, we niyo mpamvu bakongera ifunguro. Ariko sha uzi ko nari iwanjye mba ngize urampa amafaranga yanjye ibyanyu by'ubusore. Wagira ngo hari Ariko ubundi sha umva sha, ariko ubundi kano gasore ndagakemanga ko numva ibintu by'amajwi ubundi, cyangwa byanyu by'ubusore sore, cyangwa nawe ubiziho kanumva akigira ukuntu mo imbere wewe. Hano ni iwanjye nayubatse muri mu bimwe byanyu mu by'amandazi. Giragaho rutarukura. Ariko se gahoro aha ko ari iwanjye, gahoro gute araki umva she urameze nyuma iwanjye, uzi ko ari iwanjye, uzi ko narukora runo rugi, erega ni urwanjye, iyi nzu ni iyanjye, yaramvunnye narukora, ariko akamafaranga yanjye nta mikino ngiye. Erega uraki ko mbizi se urimo kuba urimo kandi urayaba hano ni iwanjye harimo gasha wa ibyo nabwiraga by'ubusoresore ni iwanjye, ntuzabaye ko arimo arayama. Oh, se ni mwe mukuru. Oh. Yo, fasha sha ntawe usuza se ni inga y'igihugu. Muramahoro. Kako kukisha muta kuki mwabesha ko ari uyu mwana uyu ni ingabo irandindiye amazu. Ntamuwe njya kwishimira. Ntabwo nzabirekera ngo nzajya gutanga ikirego, we nzajya kuriribu nkubitiwe mu byanjye, ntago nibyina nigiye kwishyuza amafaranga yanjye. We nambuwe nkandi wamburiwe imbarara, we namburiwe iwacu mu nzu yanjye mu gihugu yacu, inzu niyubake amabisi amavi wagashwa wese ugira ngo hariho se, oh reba gatuza se kariho mu maso ye, ariko mu maso harimo harandya sinzi yewe data w'ibikano ibikano ntabiriho neza neza neza, nahamugarira niba ndi bushobore guhaguruka neza niryamira po nihari n'ubundi yamugaje. Wikora cyane bitatu ahubwo ndebera mfite akaradiyo we nako turi ari antene yavuyeho we ibintu musakara we nibike kumubikira akaradiyo sha munyara katakivuga we umusirikare arankubise we data we umusirikare we baba we we kandi nigizaga ibyanjye umusirikare nta mikino hose abaza aho bakubita we. Akuze papa ko cyawe wahoze utuvuga ko nawe wabaye umusirikare. Yewe data we. Nta n'ikintu nawe wamukubise. Yewe data we, oya mwana uriya mwana aracyari umusore. Hafi we tondi kirabora data we. Nk'umusirikare w'inangore wese aca mu maso meze neza. Ko nyine zikamugaje. Yewe data we, nanjye nyankwesha mu kanwa hanjye naho. Toni sha toni musirikare ankubise, ari amaraso sha. Ndumva hano hose hanjye we, musirikare arankubise we, rorororororo. Ako sha, abasirikare bubahwe. Bana bashanimo gakinisha abasirikare.